Aló. Yo. Mira. Mire. Mvuye kwa muganga Ni ndi vuye wese. mbasizeyo ndasohoka jyewe nabivuze ko ngiye kuri McDonald's kugura ikintu cyo kurya Ameze ate? araho aravugaho gatoya banamudozeho bo bagiye kumudoda Ni munda side yihe? saidi ibumoso Ntabwo riva yaba yafekitedi se nangwa tugura ntabwo riva nangwa umwijima nangwa tugura ntabwo ryaba yafekitedi bagiye gukora scanning rizati ngo barazitanga nyuma ya saa munani kumenya nimba hari icyangiritse cyangwa kitangiritse barangiza ngo bahite badoda so twese ya aracyari muri intensive care unit ari aho wa mzungu na ariko mwebwe mujya mukamureba he nangwa n'abantu bakiya bemerewe kwinjirayo njyewe njyana ntuza njyana n'umuzungu ariko nta ntuza nta kwinjiramo nta kibazo bavuze umuzungu uriya mzungu ko niwe ugomba kuvuga bazayo so yabishinze ushaka kwinjira wese agomba kubanza akandeba Good. Yango niba tanameze na nabi cyane birashoboka ko yanamurekayo hariya sinzi ne sekirite se yariyo babahaye sekirite ntago ndi kuyibona ariko hari abagabo nabonye yavuga yari ari kumwe nabo binaha bagabo bibida bari aho ubona ba sekirite bakomeye ariko ngira ngo ntabwo nta nubwo wayibona wowe igomba kuba iri around ahantu nta nubwo wayibona igomba kuba iri around ariko ni njye uri aho ngaho kuntuza ku patrol nawe turi kureba ibintu byose ngo ntabwo baratanya kuba deployinga neza na nimba banahari ubwo bari mu bindi ariko mu hospital ni twebwe tuhari aravuga se yavuze ngo bite sha ariko ntavuga byinshi abantu ni byiza wowe ukureba ureba ari nyine biri imburuzinge abaganga bavuga ko baraza kumuvura ariko baraza kumuvura ko umugabo aza kugenda uraza kumuvura hano uramutse urengeje umunsi umwe utarapfa ku isasu ntacyo uba ukibaye isasu yarikuyemo sinzi niba barikuyemo ntabwo nzi niba barikuyemo ariko ubwo nibamara gusikaninga byose biragira baratwereka rezati yewe sinzi nasize uriya muzungu wari ukoze muza zawe wari ukoze korekoreshoni zawe nibyo nagira ngo ndebe njye ndabona ibintu birize nta kibazo uriya muzungu niwe uri aho ngaho nagira navugana n'aba basore banjye umuntu akareba ukuntu agira bakaza bakinjira baza binjiye bambaye uniform zina za polisi bikikwa ko ari na polisi yenda yabikoze ntabwo wakwambara iby'abaganga se nahoze ntekereza iby'abaganga cyangwa bakambara ibya polisi so ngira ngo icyo nitwe twa deciding ko icyo bakoresha ibyo ngibyo ni ibyawe niwe ukora appreciation aho ngaho so appreciation ni yanyu cyangombwa ni ugukorwa gusa sezini ni bitero bizanye nta cyangombwa ni uko byakorwa gusa vuba bashobora kwiyambika imyenda y'abaganga ba hano bagafata abaganga baho ngaho barabazi
ntago baba bazi ni ibitaro binini abaziranye ntago baba baziranye ibitaro binini abantu baba baziranye gute ntago baba baziranye cyangwa bakagira ntago bakwinjira bayambaye bagenda bakayambariramo imbere nko mu toilet bakinjira mu hospital n'ibikapu bakambariramo imbere kandi hende ya professional nabo akazi gapfa kuba karaho ibindi nta icyangombwa nuko barangiza ibyo kuko bakora iki ba ubwo umwe yacunga aho ngaho ku gate agashyiraho uburinzi ndi aho ngaho mo imbere ku entrance bagashyira uburinzi aho ngaho nde agahita afata uyu muzungu aho ngaho basi ibintu bikaba birarangiye tuyaba nka operation ishobora umuzungu si warimo pama uga mu marenga uga mu marenga umuzungu waba arimo fraud zungu ngira ngo nawe umuntu yabishyiriramo kimwe n'umufasha we baba bari hamwe umufasha we ntabwo yaje ariko ngira ngo araza kuza bisavuga ko aza kuza hari uw'umunyeshuri w'umurwayi uyu w'umurwayi niwo uhari kandi bari kumwe cyo gira vuba ibishoboka gira vuba ibishoboka bantu baba kubawe investment bizeze ko upfront immediately the question of our icyo mbona kuko baba akamusenzi uko biteye urumva unavugane nabo kubanza kugira nyine bya bindi bishobora kuba bidashoboka byagira ariko wowe ube assurance yawe ni ariko sinjye nimba ndumva hari ikibazo nibyaba se ko byaba mpari nanjye nkajya hamwe n'abandi nibyaba byaba mpari nanjye nkajya hamwe n'abandi ndumva hari uwaza kuba imbazo suko ukaba uri nabo naba ndimo imbere nanjye ntabwo so mu bo baryamisha nanjye nkaryama hasi nicyo mvuga ni bo ba ari once they can be verified ni ibintu byamara nka 5 minutes babipanze neza rwose so niyo numva niyo wabikora immediately kuko I'm very sure aba na mbonye ntuza ko abagande barimo kuarenginga evacuation immediately kandi gafite ya ntuza rero iyo mwabonyeze bundi yaba byahita bigira njyewe rero reka nshake aba basore tuvugane nabo yenda naza kandi bashobora kukubwira bati banza ugire icyo wakora ariko urumva wabwire ko ari ibintu byihutirwa immediately kandi garanti wowe uyibahe ariko byo nta garanti nta sinzi ko hari ikintu bakora nta kintu yoroshye wabigenza gute mureze nk'uyu munsi n'uyu munsi neza wabigenza gute neza wowe bitini yandi munsi umva meseji yabageraho gute icyo nakora nababwira ko ari ibyihutirwa yenda nkababwira ko nk'ejo ibyabo byaba bibagezeho nkabaha garanti bari kuba baba barangiye rwose ko ari ibyihutirwa bagire vuba vuba gusa
ngiye kuvugana nabo numve icyo bavuga, mbahe garanti ibintu byose ko nta kibazo. So ku buryo binashobotse yenda na bariya abantu already basabye muze bari mu kugama izindi ndege. Bari mu kuza, anyway, they are making some organization, so so tugomba gukora. Numva byoroshye kurusha ibindi byose. Ya biroroshye, ariko si no kuvuga ngo biroroshye, ni ku gasozi ahantu hanze amaso ntiwamenya security iri, ntiwamenya ibiki wa mugani. Ni operation y'ubwenge, ntabwo ari ibintu byo gupfa gukora gutya. Ibintu bigomba kuba mu bwenge bwinshi cyane, ntabwo byoroshye kubyumva. Utekereza ko bari kubaza ibingana iki? Sinzi, kubera ahantu biri bubere, abantu bari bube bahari, n'iki ni ibintu birimo abantu benshi, ni ku gasozi, ni ku hospital. So let me talk to them, hanyuma nkubwire icyo baba bavuga. Ariko nabyo bifite advantage ko ari very short time, kandi nta bintu byinshi bya investment. Risks ni zimwe, ariko ibintu byinshi bya investment ntabwo biri. Reka nze mvugane nabo numve icyo twabagenera. So noneho ngiye gushaka ukuntu mbahamagara ku public phone mbere yuko nsubira hariya, nawe ndabanza nkubwire. Okay. Okay. Ariko kabisa bagire vuba. Okay.